namakuru nabonye namakuru yirwa vugwa cyane namakuru ari kugenda avugwa mu bitangaza makuru bigiye bitandukanye maze kubona inkuru ni inkuru ivuga ko abanyeshuri ngo batatu birukanwe burundu bazira kureba amashusho ya Baritazari niba ukoresha imbuga nkoranyambaga ndishuwa ndizera neza ko inkuru y'umugabo bita Baritazari uyizi cyane ni umugabo bita Baritazari e bangi engoga uyahoze ari umuyobozi w'urwego rukora iperereza ku byaha bimunga ubukungu mu gihugu cya Guinea Equatorial akaba yerutse kumenyekana kubera amashusho y'urukozasoni yashyizwe hanze amugaragaza asambana n'abagore b'abakomeye bagera kuri 400 no nkuru rero warayumvise ndashaka kugaruka kuri amakuru w'umbuko bije kuba bigendekera abantu banyeshuri batatu bafashwe bareba no mashusho ya Baritazari barangiza bakahita birukanwa burundu na wikiye sinza agacurereremo ariko uri hose ndizera ufite igitekerezo kuri amakuru ese aba bana bakaba birukanwa bazira amashusho y'uyu mugabo wamamaye cyane ku mbuga nkoranyambaga ya mu gihugu cya Guinea Equatorial ese wowe uri wewe ukabafata wabigenza ute byagenda bute mbahaye ikaze kuri On Time TV nizere ko mumeze neza nizere ko mumeze fresh sana nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza mwese mukunda kandi mukurikiye ibiganiro n'amakuru tubagezaho mbere ko umunsi ku wundi saa ku yindi mageza y'inkuru nyamukuru mu nkuru ziba ziri kugenda zivugwa yaba hano mu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari muri Afurika ndetse no hirya no hino ku isi aho nibanda ku makuru cyane cyane avugwa mu burezi nkavuga bivuga kuri siporo nkavuga amakuru arebana na politike ubuzima muri rusange ndetse n'utuntu n'utundi ari nako twinjiye kuri ino nkuru rero ndagira ngo nyivuge muyumbe niba utarakora subscribe nawe ikore nta kundi babigenza bakandakura n'amagambo ari munsi no video ku ruhande rw'iburyo n'amagambo yanditsemo subscribe ukimara kuyakandaho hahita haza akamenyetso k'inzogera nakukagakandaho ibyo icyo bigufasha iyo nzanye amakuru nk'aya ngaya iyo mbazaniye inkuru cyangwa se ari ikiganiro twakoze uhita ubona ubutumwa bugufi muri telefone yawe bukubwira ko tukuzaniye amakuru nk'aya ngaya asandukanye amakuru rero ari kunyura muri kano kanya aravuga ko abana batatu b'abanyeshuri birukanwe ni nyuma y'uko bari basanzwe bari kureba aya mashusho y'uyu mugabo Baritazari mwese muri kwibaza ngo bigahaga na he bimeze gute ese abo bana bo baratangaza iki ese zira video 800 zose bari bazifite nabonye harimo bagiye babikora urwenya bagiye bitandukanye abastari bakomeye hano mu myidagaduro na sinema bagiye bakora udu challenge abantu batandukanye bagiye bakora udu challenge bese ku mbuga nkoranyambaga hose byabaye Baritazari aba bana bakabaye barenganara ariko sinabyiza abana munkurikiye namwe abantu bakuru kureba amashusho y'urukoza soni ntagara akantu keza nababwira kugira gute gukora amakuru rero angero muri kano kanya aravuga ko abanyeshuri batanu njye nayo navuze batatu noneho ndabona babaye batanu ni abanyeshuri batanu ngo birukanwe burundu kubera ko barebye amashusho y'urukoza soni ya Baritazari mu gihe cy'amasomo ndetse ngo na mwarimu yari imbere yabo arimo kwigisha nk'uko byasobanuwe n'umwe mu bayobora rino shuri ni abanyeshuri rero biga kuri lise do Kamangara riherereye mu mujyi wa Warungu ni mu burasirazuba bwa Kongo muri Kivu y'Amajyepfo bakaba barirukanwe bazira ko barebye amashusho y'urukoza soni ya Baritazari amakuru atugera avuga ko abo banyeshuri bareberaga aya mashusho muri telefone y'umwe muri bo iki cyemezo kikaba cyarateje impaka mu bayobozi b'ishuri dore ko mu cyumweru gishize ariko byaje kuba biteza impaka ariko birangira abana bahawe igihano cy'intangarugero aba bana bose rero birukanwe hagendewe ku mategeko ya kiriya kigo agenga imyitwarire y'abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye izina Baritazari banga ingonga ubu ngubu riracyavugwa ku mbuga nkoranyambaga kubera amashusho ye yagiye hanze asambanya abagore batandukanye ni mu gihe hari abavuga ko amashusho yagiye hanze bikozwe ku bushake n'inzego z'ubutasi z'igihugu cye mu rwego rwo kwanduza izina rye nk'umuntu washoboraga kuba yasimura perezida wa kiriya gihugu nk'uko amakuru atugeraho muri kano kanya akomeza abivuga murabyumva gute murabibona gute muragenda mu bitekerezo byanyu mumbwira uko mubyumva mumbwira uko mubibona dukomeze kubana neza cyane mugire ibihe byiza.